Inkuru mbi cyane ku bafana ba Rayon Sports. Farenganye yongeye kugira imvune ishobora gutuma atazongera no gukina muri shampiyona y'u Rwanda muri uyu mwaka. Ni nyuma yo gutsindwa na AS Muhanga, ibintu bikomeje kuba bibi cyane muri Rayon Sports. Umutoza Haringingo yavuze amagambo yatunguye benshi nyuma y'umukino. Ese koko inzozi zo gutwara igikombe zagize iherezo? Abafana bari bafite icyizere cy'uko Farenganye agarutse mu ikipe igasubira ku itsinzi, ariko ibi bintu byahindutse amarira gusa. Ese Rayon Sports iraza kubasha gukomeza urugamba idafite rutahizamu wayo w'ingenzi yajyaga igenderaho? Ibyabereye imihanga birimo kuvugisha benshi cyane cyane igihugu cyose. Rero reba iyi video yose wumve amagambo Haringingo yatangaje, amagambo yashegeshe kandi agashengura abafana ba Rayon Sports. Icyo ngusabye wowe, kanda subscribe, ukande like, ukande share mu gihe cy'iminota 2 yonyine, ubundi nze dukomeze. Ni inkuru mbi yongeye kuvugwa rero mu muryango wa Rayon Sports, ni nyuma y'uko rutahizamu wayo ukomeye cyane bamwita Farenganye yongeye kugira imvune ikomeye cyane mu mukino batsinzwemo na AS Muhanga. Iyi mvune yatumye abantu benshi bacika intege, cyane cyane mu gihe iyi kipe yari iri mu rugamba rukomeye rwo guhatanira igikombe cya shampiyona. Uyu mukino wabereye i Muhanga waranzwe n'igitutu gikomeye kuri Rayon Sports, ariko ibintu byafashe indi ntera ku minota 80 ubwo Farenganye yahabwaga umupira mwiza na Tony Kitoga, maze agahita yitura hasi akagira uburibwe bukomeye cyane nyuma yo kuvunika. Abari ku kibuga bose bahise bacika intege, abafana bamwe batangira gufata ku mutwe kuko bari bazi neza akamaro k'uyu rutahizamu wabo muri iyi minsi ndetse no muri shampiyona. Nyuma y'umukino, Francis Haringingo bakunda kwita Mbaya yavuze amagambo atari meza ku bakunzi ba Rayon Sports. Yavuze ko iyi mvune ya Farenganye uko imeze byanze bikunze bigoye ko yakongera gukina muri uyu mwaka. Aya magambo rero yahise akwirakwira cyane ku mbuga nkoranyambaga, abafana batangira kwibaza nimba inzozi zo gutwara igikombe zitari kugenda zishiriraho. Icyababaje benshi cyane nuko Farenganye yaramaze igihe kinini agaruka mu bihe bye byiza. Yaraherutse kugaruka muri uyu mwaka muri Mutarama 2026, nyuma yo kumara hafi umwaka hanze kubera indi mvune nayo yagize muri 2025. Abafana bari bamwitezeho kongera gufasha Rayon Sports gutanga ibitego byinshi ndetse no gufasha Rayon Sports kwisubiza icyizere, ariko ibintu byongeye kuba bibi. Mu by'ukuri kubura Farenganye ni igihombo gikomeye cyane kuri Rayon Sports. Numwe mu bakinnyi bagira uruhare cyane rukomeye mu busatirizi gushaka ibitego, ndetse benshi bemeza ko iyo ari mu kibuga aba ashobora guhindura umukino mu kanya gato. Kuba ashobora rero kudakina imikino isigaye ya shampiyona bishobora gusiga Rayon Sports mu bibazo bikomeye cyane. Abafana ba Rayon Sports bamwe bamaze gutangira gushinja abakinnyi ubunebwe no kutitanga bihagije. Abandi bavuga ko amahirwe y'igikombe agenda yoyoka noneho akaba ashize. Gutsindirwa i Muhanga rero byabaye nk'inkuba ikubise ku muryango w'ikipe ya Rayon Sports ikunzwe na benshi cyane mu Rwanda. None Rayon Sports iraza kubasha kwihagararaho idafite Farenganye? APR ishobora kuza guhita yigarurira amahirwe yose yo gutwara ibikombe byombi? Ibibazo byose nibyo biri kuvugisha benshi muri iyi minsi. Se wowe ubibona gute? Gutakaza Farenganye niko gutakaza ibikombe byombi? Duhurire muri comment tumbwire uko byumva.